bisa nkabyo ariko si byijana kwijana ishuro ya kabiri sibyo ishuro ya gatatu ni iheruka rero izo nshuro nazibwira abakunzi bacu mu abakunzi b'umubavu mu buryo bwihuse inshuro ya mbere byari tariki 26 cyangwa 27 zo kwa mbere ni igihari inkubiri y'abamisi na ubundi ni event ntajya menya nta nundi mu minsi nigeze menya mu Rwanda agisoposopo nago yahugwa agisoposopo naracurange nanga niba abantu amaraso yababyumva numwe na rujindiri eh hoze icyo ashaka kuvuga nyine numwe na rujindiri nabantu binanga urabyumva so agisoposopo ntago ashobora kugwa kuko agisoposopo afite manager umucuru umukoresha manager uko yari arimo kurarinda yari umu procureur umushinja cyaha mukuru hano avete nawe ari muri system nta ubwo nta kugwa bari yari muri byare yari mu bintu byinshi uriya no yagiye muri groupe yagiye muri groupe uriya ni system ntago gisupusupu ntimwe mugiriye cyane udahira uburyo wateye nta kintu nazi aho zuko bari gisupusupu tananduta gisupusupu uko yabayeho nabi ntago nduta ntago yaba urumva mu mwita umuzaza ni umuntu wabayeho nabi gusa abo numwe nabarushindira icyo shaka kuvuga bacuranga inanga nico bahuriyeho ni umuntu wazamutse cyane azamuka kudiriba igisupusupu nziza ariko inajyana nyine na idiosi mediocrisi ubwo abantu hari uko ubucucu bugenda bujya mu bantu ko abantu bakunda ibintu byo bugurye sibyo uriya mu pasteli uri kumuvuga aba pasteli bari munsi ya gisupusupu ko nabantu bacuruza bafite yamana na kugira imana muntu imana ya kamafaranga imana ikenye iyo ni jaruzi umuntu uteye imbere wese abantu bagira jaruzi afite uhite sinakubwiye se nange abangire jaruzi ngo yuko ngo social media nta radio mu Rwanda igivuka ko radio mu Rwanda yose yibeshye none nabibabwire ikampi jambo hari ibintu wenda byana hinduka mu buryo bwiza bite ko giye umpaye ijambo buze ntago ubibona umpaye ijambo bane Twaje kubasoza cyose bakunze mu bavuti TV online uyu ni umwanya mwiza tubagezaho ibiganiro bitandukanye aho tubatumira bamwe mu batumirwa batandukanye tukabagezaho ibiganiro byabo tuba twagiranye nabo uyu munsi rero twongeye gutumira Karasira Aimable murabizi ko amaje kuba inshuti y'umu bavuti TV online kuko si ubwa mbere n'ubwa kenshi ndagira ngo n'ubu ngubu yongera basubuze kugira ngo mwumve kari we ndahari ndabasuhuza inshuti zo mu bavuti TV ansuza muri rusange inshuti z'ama zinkurikira kuri YouTube channels zinyuranye by'umwihariko hano mu bavu TV munakora subscribe maze kumusangwa amahoro mbifuriza ibihe byiza kandi mbazirikana nkuko muhora munzirikana mu commentaire mu bintu byinshi muri communication zose iteka iyo nzivuze murazikurikiza turi kumwe ndiho kubera mwebwe nimwe mwangize uwo ndiwe hari impamvu rero yatumye tuguhamagara kuko ntabwo ari iminsi myinshi twari tuganiriye ariko nyuma yuko tugiranye ikiganiro ndetse ukakigirana n'abandi banyamakuru batandukanye ntabwo ari umuvugo gusa hari n'abandi mugirana ibiganiro bitandukanye hari amakuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga avuga ko waburi wirengero kuri ubu ngubu turagira ngo utubwire ni impamvu ki wumva ayo makuru yaraje cyangwa se koko wari waburi wirengero igisubizo reka mpere ku kibazo cya nyuma ntabwo nigeze mburirwa irengero na gato ariko ikintu bita kuburirwa irengero ni ijambo risanzwe ririho ibyo bintu maze kubivugwaho gatatu kose ariko ibyo bintu inshuro ya mbere bisa nkabyo ariko si byijana kwijana inshuro ya kabiri sibyo inshuro ya gatatu ni iheruka rero izo nshuro nazibwira abakunzi bacu mu abakunzi b'umubavu mu buryo bwihuse inshuro ya mbere byari tariki 26 cyangwa 27 zo kwa mbere ni igihari inkubiri y'abamisi na ubundi ni event ntajya menya nta nundi mu minsi nigeze menya mu Rwanda ariko ko mbona biriya ni ibintu mbona amafaranga ajyamo ana amafaranga apfa ubusa teka nyavuga nti hari abandi bafite akamaro hari abahinzi hari aborozi hari abanyamwuga hari abana bakora ibintu bya ICT hari abashiririje hari ababaga imitima abo bantu nibo twagakwiriye kugera nibo bafite akamaro naho bariya b'abamisi kenshi bareba ubwiza nuko Imana yakuremye n'ababyeyi uvukaho n'uburyo uremye n'uburyo utanahuye n'imirimo mibi y'ubuzima ko buri umuntu wagiye gutashya ibintu bikamusharura akazana ibibara umuntu ugafasha akabinda akajya kuvoma ubupfundiko bukaza ni ibyo ngibyo ngiye kumva numva muri ba bakobwa baba batoranyijwe bameze neza barizwe neza bo mu bisubizo
numva harimo umwana wo mu giturage ntari nanazi ndi no mu bantu ba mbere bamukiritse byose yagira kuki numva uburyo yasite numva iki numva ndamukunze so habamo inkubiri nyinshi tuba mu bantu bamwamamazanye abantu bamwamamazaga WhatsApp wa groupe zose mu tore Josiane tugasiganwa de quatre ari kuvuga ibi baduciyeho dore bafunze MTN so byabaye ngombwa ko iteka abanyarwanda nitumenyereye ibintu twirekura ahantu abantu birekura inyanga biramazita zicamo zikazana ibitekerezo bibi bisenya cyangwa na CNRJ yarabivuze hajemo ibintu by'amacakubiri amacakubiri tamenye icyo yaragamije ko nage ntago nakimenye ariko ari amafoto yabyo ni muri uru rwego rero Ribu yampamagaye Ribu impamagara bamvana ku kazi bamamagaye ari mu gitondo sinari nzi gahunda banyura ku muyobozi wanje muyobozi wanje tuzajya tugirana n'ikibazo na gato nta n'undi muyobozi tugirana ikibazo yaravuga ati hari abantu bagushaka bo avuze ko hari abantu bashaka ariko hari umugabo twe twateranya amagambo dukorana yari afite umwana wabaye imisi sibyo yari yarabaye imisi igisonga cya misi ariko akarwanya cyane none uwo mugabo w'umudogiteri ariko ngo ufite n'inzego za politiki yari arimo kwa ajya byigamba yewe ndamubwira nti ariko na nyina wunda byara umuhungu abo bushize ko tutigeze tubakritika uyu mwana uri kuvuga niwe wazanaga ngo uyu mwana ngo amateka ye ibyo nkabyanga cyane nanga umuntu uzana amateka y'umubyeyi w'umuntu nabaye frustrated nageze ipfunwe kubera ibyo atari nabyo umuntu ninya naga umuntu ni gatose urajya kuzana umubyeyi we guti so ibyo bintu ariko bicaho noneho umuyobozi amamagaye njyewe njyayo ari mu gitondo nawe mvuga wenda ni nk'ishuri risanzwe ngo burindiriye aca kanya ngiye kubona mbona ibyo imodoka byabo mbona abatipe baje dore bafite ibaji imeze nk'iyo ariko nanjye mbabwiye ndi mu mahugurwa nta wantwaye abana ni ikintu ese numva icyo gisobanuye na ese byova kabisa bati turashaka turakujyana ariko ube flexible bosi arambwira ati ntugire ikibazo be cooperative njyayo ikintu bakoze baguhoza wijisho ibibazo bihoraho tuvuga ibi gere yo kumbaza ni ibintu bisanzwe rwose n'abantu bajya bavuga ngo bajyana ngo bakanyici yica rubozo cyetse niba ari ubugome muzamuhuri kize urintu nyice nge nakubwiza ukuri niba ngukunda ndagukunda niba nkwanga ndakwanga cyetse ko nta muntu nanga niba nanga ibyo ukora ndabyanga ibyo wambazaga byose nibyo nabasubizaga bigira igihe cyo kurya saa sita tujyana kurya ariko ikirimo ni ibintu by'itumanaho n'inyere bya WhatsApp muri telefone bararengeka bati dore n'aya magrupi harimo abantu badakorana rumwe na leta bo ndavuga ntabyo narinzi ariko ntago nzongera gukorana urete gupostinga gye nashishikarizaga urumva kandi niyumvira nibyo bavuga ko buriya ngira ngo niyo mpamvu nta kibazo twagiranye nyine bampa ni inama n'abagabo beza ribu abantu banababishyira gye nabonye ari abantu beza kusa bitewe n'amafilime tureba cyangwa iki abantu bakora ubutasi bafite amasura nk'abiri bafite isura ari mwiza nyine ariko bihindutse ashobora kuba inyamaswa cye niko ni amafilime yabinyeretse ariko ubu nta filime nari nabibonamo murumva so ibyo byararangiye ibindi biza naje hano muri siporo mu mahugurwa ya karate bakiti yagize umuntu yampaye lift ko nkunda kugenda n'amaguru kandi singira umuntu tugenda n'ubundi nkagenda na moto cyangwa public transport zashira umuteto so abatipe menya barambonye muri iyo modoka bati umuntu nawe baramutwaye nabwo barongera barabivuga ubwa ejo bundi nabwo barabivuze so nkibaza ibi bintu biri kuvurwa nabande nabibonye ko ari impande ebyiri zishoboka mu bwenge bwanjye uruhande rwa mbere ni uruhande rushaka gusebya leta leta ifite abantu bashinzwe umutekano benshi hari ingabo z'igihugu harume hari abapolisi polisi hari urwego rw'ubugenzacyaha RIB hari inkeragutabara hari abademobu bandi hari amaforce z'interi seke gari seke paka seke tukuseke bagabaga abo bose bashinzwe umutekano igihe werekanye yuko hari cyapfuye mu mutekano uba wishe isura y'igihugu mu gihe u Rwanda uretse kumenyekana mu mutekano hani ndani ko ahantu hose ugende nk'ano mu mujyi muri metero zingahe abayemo bashinzwe umutekano icyo ni ikintu kigaragara bafite imbunda murumva so twarenze hano turi kucunga Central Africa turi kucunga Sudani turi kucunga Haiti niba ari na Zamali ahantu henshi ntabwo rero werekanye intege nke
zuko umuntu yaburirwa irengero cyangwa agashimutwa definitely uba werekanye yo ku Rwanda nta kigenda ni uburyo bwiza bwo gusebya u Rwanda aho rero nantu baprofitira ko human rights hita ibibona leda iri wavuga umuntu agiye hari abantu hari duri hari yarose kwanyuze hari abasirikare hari abapolisi ni ikintu ni ibintu wafotora ni ibintu bigaragara nawe ahantu hari abahahurira abantu none ngiye nsindi akantu gatondo urushinge se ruri buburirwe irengero mu byatsi uya so ubyo ni ubizana urabusebeje igihugu abantu rero barabiprofita cyane so abo bantu babikora turabirinda simfatanyije nabo ku mugaragaro ndabiyana abo bari mu bakoresheje inkuru zacu ni rwa rwego navuze baba bari mu modoka kugira ngo bavuge ngo ndasigara bakarindira babwira ngo ndasigara aho bari bakoresha amazina atazwi nibideklare ese nibaze ese niba batavuga rumwe na leta ntihari abandi nabonye bari hano mu Rwanda ngo batavuga rumwe na leta ngiye ariko nta namwe ndi ngiye nzajya nkora ibimeze nk'ubuse nzajya uwitwara nabi wese mubwira nti ibyo bintu ntago ari byo kuko nabo niba bakeka ariko fatanishe nabo nanabibutse ikintu kimwe uzi imyaka abantu nabakurikiye abantu batavuga rumwe na leta ngiye nkora mu bintu by'ikoranabuhanga ku buryo ntago wanshuka ntago wanshuka isi yabaye mudugudu aba bantu uzi imyaka bavuga ngo igihe ni iki ngo bagiye gutaha bavuga ngo ingoma igiye kwita iva mu myaka ibi mu mwaka umwe igiye babivugira convention yarubatswe intara rena zirubakwa iyi nama yahuje abanyafrika abaprezida bose ibera hano byeze turabiyobewe ezo ugira ngo uri uwanga ubutezi ahubwo nibyo ntibyakubabaza uzi umuntu kukubwira ngo nikugutegurira umureti namba niwe waba uri kurya imvungure wa mureti ntubone wajya ukikundira uguha imvungure za buri gihe urumva so kujya ngo nawo mbiyambe babone ko nta n'imikino irimo abo bara ku ruhande rumwe hari urundi ruhande rushoboka rero kuburirwa irengero ubugugezi bwa nabi byahereye imana ikirema kwa Adamu na Eva Adamu na Eva Eva shuka Adamu baryitunda bakora icyaha sekibi anyanyagira ku isi byahereye ku bana babo Kayini yica Beri kubera ishyari ubwicanyi buriho guhohotera biriho kuburirwa irengero mu bihugu byose byahozeho biriho bizahoraho hari igihe rero haba hari n'abandi bashaka wa mugani ko ibyo bintu biba ko mburirwa irengero strategy cyangwa technique yakoreshwa ni ukubivuga inshuro nyinshi ku buryo bizamera nka wa mugani w'umwana watakaga ngo isegera muriye hazashirije isega ya murya bati bari kinira gisikarinda imuyongobeza n'utugufwa twose tugasigara bivuga ngo nje hashobora kuba ari umuntu twapfa ubuntu ubumuntu bwanjye ubuntu ko umuntu nkanje ukomeze ukuntu uko ngenza ahantu aho mfite cyangwa iki tuvugeze nk'umuntu waba ashaka kuntwarira umugore cyangwa kopine cyangwa ashaka kumutwarira umugore dupfi imodoka se dupfi sambuse washaka kumburiza irengero ashaka gukoresha izo strategy abantu benshi bumva ko kuburirwa irengero ari inzego z'umutekano ya ibyo byashoboka tujye twumva abantu bisha abantu umugabo yisha umugore w'umugore yisha umugabo tujye twumva abantu ni ibi turi kuvuga ejo kinyinya nabonye umuntu uri mu modoka apfiriyemo no biperereza rya cyaba kwera ibyo byose abyo basese nize abone ni abantu bifitanye ibibazo urumva so nibyo ngibyo none niho nkasoza mbwira abantu babikurikiye kandi bantabarije baranantelefona biranteza n'umutwe ndabastresse kurumva ahantu tuye bagira ubwoba iyo bumva uko umuntu ushobora kubirirwa nyo navuga ati natwe ashobora kugenderamo ugasanga nyiriza arahangayitse umukozi ukozi wange yarabimbwiraga ntakagadogo gatakara kifubye kati bose ze bagiye kugutwara umwana yatwaye yarwaye trauma deje nayo ndwaye trauma baba type bose mbona biyogoshesheje eh ye baba we twahurira ahantu agafata akantu iba muhite mu ngara amafaranga ngende ndagiye kandi ntago maze icyayi cyanjye eh ngo bitese ngo ze kana kakara ngo ni wa mumotari ye baba we wa mugani ngo se ni mwebwe ni botari nari nzi ko ari zanze ngo zije kuba kuko wiye bavuze ngo waburi wirenge ngo utangiye kurirwa no mu migambi ariko umwe akabavoma ariko abantu buriya batazibeshya abantu muri abantu 20 mwapanze ibintu ntiyabura umuntu inkuru yamabanga wumva yavuye ikambere so nkabwira abantu baba batabirimo ariko bambajije ku matelefone bibajije kuri social media mbabwira nti ntago ari byo ariko nubundi ni mu byikanga n'ejo na karo kajya ni mumbura ni byiza gutabaza ni byiza gutabaza kuruta guceceka ni byiza gutabaza ariko mudashyiramo politike mudashyiramo inyungu z'igihugu kuko aha muri ahandi bamwe nabo hanze mbabwiza ukuri hano ndi mu Rwanda ngoswe nizo nzego z'umutekano muvuga ngoswe n'ubwo butegetsi ubwo bucamanza bushaka gukora icyo bushaka
nta kintu batakora. Kwirirwa muvuga cyane niko kwishyira mu byago kuruta guceceka bagasa nk'abanye bagirwa nanjye nkabona gahenge. Ariko ababikora mu buryo bw'ubumuntu wa muryango nabuze narabashimiye. Abandi bo hano mu Rwanda bamwe y'amatelefone ngira ngo bahise bayasiba naguhamagara ngo ya ngo none se ngo wowe ko ntakuzi. Abantu twabanye, abantu twiganye, hamwe twakoranye, bene wacu mukora iki ko muketse ko ngiye mu byago muranyihakanye. Njyanyibukije akantu ka eze bumukeka ko tuzahora mu biri ibi bintu eze twa wenda no nguzima tuzajya mu murindi juru ko bamwe babyemeye cyangwa muri incarnation. Ni ingaruka none ndi umuntu ukiri cyo yababaza afite kugenda azagira ubunabi nk'ubwo mugira nk'ubwo ko muzi ko nta kintu kibi nshinjwa kuki mutambaza amakuru yanjye harinda kuyabazwa n'umuntu uri Canada, umuntu uri Australia. Ni ikigaragaza urugero rwa Mandela perezida afite ama escortier yari ahanamwe agafanta umuntu arahaca atamuye icara baguha akafata baguha akabye unywa kakabi undi akakanywa titira n'ibyuye. Abasirikare bati Mandela warwanije ihohotera ry'abantu uyu muntu tumuteye ubwoba koko twigire ku ruhande ko yatitiye. Urumva abasirikare ahantu hose abasirikare bafite isura zimwe buri batazakwishya muri Afrika ho ni kimwe cyane batazakwishya nk'umusirikare agusuye ubonye abasirikare birunza ahantu se kugira ngo urishima ntabwo bavuga ngo ni amahoro ya. So ariko icyabaye icyo gihe Mandela babwiye ati uyu muntu ntabwo ari gutitizwa namwe abasirikare wekada uyu muntu hahandi nafungiwe niwe wanturutiraga ubu ari gukeka ko aribyo ngiye kumukorera njyewe ariko nanywa agafata ndamuhimisha icyiza nanjye abo bene wacu inshuti zose nagize mumbona muzi ko ndi umusazi ndababwiye ngo mu bwami bwacu ibisekuru byacu byibura ko mbona nta kishobora kuzahinduka kano kanya kiyetse ubuzima bundi nkarenkanira cyo cyatugiye mu byo mwitijuru kano kanya byo nibyo dani mwirate mudabagire mugire nubwo bwoba bwanjye. Ariko ikintu gishobora kuzaba umwuzukuru wanjye naba hari wenda mu bitekerezo azabaseka cyane azabaseka nk'uko Mandela yavuze ati mufata ibyo mufata ariko ntabwo ikibi tuzagihamisha ikibi tuzagihanisha icyiza. So mu magambo make rero ngo ibidisi bigendana n'ibyo bya byirengera hanyuma hari amakuru yasohotse nubundi avuga ku ndirimbo wari wasohoye muri ibyo bihe bavuga ko nubundi aburi birengero bamwe bakavuga bati account ye zinjiriwe n'abantu batazwi barababeshya nta ariko bakanavuga ko indirimbo zawe ari abantu nyine bazishyize kuri social media kuri Facebook niho ibyo bintu byagaragaye. Indirimbo yawe ubundi ni butumwa ki butuma abantu bashobora kuvuga ko kwihuza no gufata no kuburirwa irengero? Oya indirimbo zanjye zose ziba ari ibintu by'ubuse zine indirimbo zinenga mu cyayenge ariko zinenga zigamije gukosora kuko izisingiza zo ni nyinshi cyane izishima izikoma amashyine nyinshi cyane iyo yitwa abanyamwanda ni indirimbo nagize inspiration y'abantu twabanye abantu twabanye tujya gusura umuntu banyere ku muntu ni umugabo wari waharaye bati uyu mugabo yatugiriye neza yabahaye inka yarabashyingije mugabo turanakundana mu gihe cyo kugenda ba bantu bamushimaga bahita bahinduka baturiya muntu yishwe na sida ari kunywa imiti gabanya ubukana agiye gupfa afite amadeni muri banke yagize gute. Ariko tugenda twagiye mu modoka arimo umuntu wari wambaye nabi ufite ibintu binuka turavuga tuturi umunyamwanda nahize mbabwira ndese mw'abantu mwibiti byanyu bite byanyu wa muntu twasekagaho umunyamwanda mu modoka giye twazaga hani wanyu urabona umwanda we utarutwa utarutwa ruyu wanyu kuko wa wundi we yashobora gukaraba kiyogoshesha akaba muzima bari yabimyitwarire yabo kuko narabwiye nti uyu muntu murava ko mwabanye imyaka myinshi none muri kuvuga yuko mwamuvugaga ibigwi aragiye muramuvuga nabi nje nimara kugenda muramvuga ibiki tumaze kumenyana mu cyumweru kimwe niho rero indirimbo abanyamwanda yaje ikavuga abanyamwanda imico myibi myose myita abanyamwanda ku mutima ariko ikarangira ivuga iti abanyarwanda noneho birinde umwanda n'inshuti zabo bagire ubupfura n'ubumuntu bagire ukuri n'urukundo bareke kwishishanya no kutizerana. Nuko indirimbo magambo makivuga
ikamera nk'indirimbo bita itindo ya muhirwa jabeke mazeri yabiriya baririmba ngo kimbagira we wamenye kwisariri ari icumbi ni indirimbo yakoze muri 90 yavuga ko itindo atari risenya ari rikubita amatafari itindo ribi ari runo rurimi ari ishyari ari ubugome ari munyangire mu bikini biki so ibyo rero narigeze kuvuga byubuse ni systeme ingoma zose zagize ariko mvuga nti ubutegetsi dufite kano kanya bwiza nta nicyo bwatwara umuntu aramutse abanenza ahubwo nuko abantu batabikora ku butegetsi bwa Habyarimana nari umwana ariko ndabyibuka umugabo mwabaza ni Gasimba François Xavier Gasimba François Xavier we na Semusambi sinzi umwe muri bo kose nabifashe mu mutwe ariko umwe yasohoye igitabo n'undi cye mu myaka 2025 ikimwe bitaga isiharusahuzi wayibona n'icyo bitaga ubwato mu muhengeri ubwato ndetse cyo giye hari tere imivuga ngo ubwato nemereye nide ubwato mu muhengeri berekana umugabo uri imbere ufite igisunzu Habyarimana niko umusatsi yari umeze ariko ubwo ni ubwato mu muhengeri ya nabandi bikoreye bitaje bashaka kugusho ubwato ibitaje abandi bafite inda no kurya cyane berekana bari uyu mutungo w'igihugu isi yari usahuzi yo berekana isi yari n'amantunzi ariko isi yari imenya ariyo ya Gasimba so Gasimba yanakoze na nyuma indege y'ubumwe ibintu nk'ibyo no umugabo nawe ukorera mu bintu byose arimo indyohesha birayi nayo ushaka kuzabona Kagame Musenyeri Alex Kagame avuga abatwari abanyega uburyo itungo bite akabenzi cyangwa ingurube baryitaga irya batinda ariko abatwari bigeze kugera ahantu biherereye bararirwanira bamwe baragaba kamuzinzi yo mu bugoya gabitabi n'ibiki ya nuko ibintu bimeze niyo mpamvu wenda babisanisha iyo ndirimbo uzayishaka bazajya kuri Karasira Aimable niyo YouTube channel yanjye bayirebe bumva ibyo bavuga bari ko hari naho bihuriye bazasanga nano bihuriye n'ubwo bwa mbere nkoze indirimbo nk'iyo ni indirimbo nigeze gukora yitwa abashyitsi mvuga ngo twishime tunezerwe kubera abashyitsi beza abantu ne twinenge tunigaye kubera bamwe dukorera ijisho aho hantu navuzemo ibintu byinshi ntangazwa n'uko Perezida wa Repubulika nawe hari ibyo yavuzemo ati kukiriya mihanda muyikora bije bayabonetse njye muri iyo ndirimbo simvuga imihanda ndavuga nti iyo abashyitsi baje amarangi turasiga iyo abashyitsi baje tugiye nko gusura inzibutso zinyuranye turaharura zimwe zijya zirengwaho iyo abashyitsi baje abantu basa nabi tuba tubigije ku ruhande ntese twagiye dukora nk'aho twasuye buri gihe abantu bagahora basa neza amarangi agahora ateye hakahora hakorobye imiringo igahora yugira ayo mazi agahora adudubiza iyo bagiye gusura ugasanga amazi yari yarabuze ukabona bwo bayafungura so ni ibintu bifasha kugira ngo sosiyete ibe yagira yahinduka ariko tukagira ikibazo mu Rwanda yuko abantu batabikunda ahubwo bamwe bashaka ko niba ubivuze babyuririraho nka bya bini ngo mvugira ashaka ngo mvugira ko dushaka guhagarara hariya wamara kuvuga akajya kwihagarika atavuze ko ashaka kwihagarika ibyo ari bategereje izi footage bazikubite kubarwanya urwanya leta ukoresha izi rutazi azikubite ku rubuga rwe umubavu nta gukontrola URL nuvuga ngo link ya address bar nta gukontrola so niba bakopiye kure nta kindi abagenda bagira inama nibavugira iyo bari bashake kamera biri coding nibazi hano mu Rwanda ko hari nabandi barahari abantu batavuga rumwe na leta kandi bari mu Rwanda ariko bigaragaza ko ari ubutwari byo gushimagiza umuntu nkanjye uri under controlled by government ibintu byose government ikora inzego z'umutekano ubucamanza ibintu byose bashaka babigushyiraho ubashatse gushyiraho urubanza rwose ari abantu batari abantu beza nibo baruca bashobora kuti tumufatanye urumugi tumufatanye kokayine ari kurongora kana ugushinja akaba ari we ugenze icyaha akaba ari ugushinja akaba ari ugukatira imyaka none umwe muri hakurya mu birometero 10 nta n'ikintu mwakora uretse namwe munashyigikira na North Korea ishyigikiye gukora ibintu bibisi na yemera ko ntabwo yanaga pombe ngo zigwino muri mu bigambo gusa imyaka ingahe bano bantu ngomba kurikira bavuga ngo ibihe nibi bigiye guhinduka mbereke ko none ngende wa muntu udafite ahantu mbogamiye leta nikora nabi nshobora kuvuga ibitagenda byayo ko ari n'ibyiza ikora n'abari abantu nkwereke nk'ibibi byabo ari abantu twatangiye kubakurikira ntanjye ubakurikira ku ikoranabuhanga hakiye nk'imyaka igera mu myaka 2019 za imyaka nk'umunani irimo tu tipe bakubwira ati umwaka umwe gusa ibintu biraba birangiye uko bavuze umwaka nkabona ahubwo hari igikorwa kibaye bati ibintu mu Rwanda birarangiye nkabona convention irusuye ibintu mu Rwanda twabirangije buriya ni ugutaha hasigaye guhwirika gutya nkabona amahitaje ari kubakwa hariya
arena ziri hano inama y'ubumwe bwa Afrika ibereye hano so ese nje ko ndi umukozi nanamerewe neza nta kibazo turamuke tuvuze yuko ntishimiye leta murakeka yuko ayo magambo nyumva buri gihe arimo ibinyoma nabakunda cyangwa narushaho kubanga ko mwamushinyagura Ningu umuntu wakubwira ati aho ngaho uri kurya imvungure ariko nzaguha umureti ariko ejo nzaguha ukajya ubona umara umwaka urya imvungure ujya kuvuterekana n'ikundire n'izo mvungure ko n'uwo mureti ntago umuntu umukubwira ngo ari muri Amerika ari Australia nta nubwo atari ntambwe ngo ajye mu kindi gihugu ahubwo urumva haciye umwanya ngo abashinzwe umutekano ngo muducungire ngo bohereje abarozi wowe uri kingira n'uri muri Amerika uri kushuka ajye uri mu Rwanda hano hano aha tuvugana hano dore hari umupolisi hano hari umupolisi hano hari inkera gutabara wowe uranshuka Ayayayaya mwese zabagaya kabisa ntago icyo ari byiza mu gitu gitu abantu babagabo uhagarare ku bintu uvuge yamane nuko ibintu bimeze wenda tugarutse gatoya nagira ngo dusubire inyuma gatoya hari uhamya ujyutanga bwawe ku gitu cyawe ndajya ngo umbwire ubuzima babayeho mu gihe cya Jenoside yakorerwaga abatutsi 1994 na unabaye ahantu hazwi twabaga hari Nyamirambo hafi ya Baoba nari umuryango wacu yarije nanjye ndi mfura yarije na mfura undi wasigaye ni bucura afite n'ibibazo yagize utubazo twa maladi mentale ajya no mutuntu tumeze nka droge ku buryo bari no mu kigo ngororamuco ni ibibazo byose umubiba bibabaje ariko abo bose barapfuye habanje gupfa murumuna wanje wari wa gatatu yishwe n'igisasu cya katyusha ari bisasu urumva intambara yabereye ya tuvuga ko ibintu bibenda gyewe ntagwa muri ya mitego ya yuko bivugwa bari bari guhagarika genocide FPL ariko yararwanaga no yagarikishaga amashapuri ni intambara yararasaga so mukurasa hari position zimwe abaturage bari barivaze n'abasirikare no uburyo n'iyo technique bakoresha barasaga bisasa ariko nta precision yari irimo cyane na Israel zikoresha ama precision n'ama drone yari baraza mu baturage nkanswebo none no n'imyaka ishize so barashe kumva muri umuntu wangera arashwe n'igikatiyusha cy'inkotanyi ntivuga yuko ari mu bantu barwana ari abantu benshi bazize ibyo bisasu urumva so abari nabo bapfa mu buryo bwa genocide nyine hari ibyo mba ntashaka kuvuga kuko giye yo mitekereje mba navuga amagambo atari meza ariko bamwe uko babyumvise nuko bamwe uko babyumvise nuko niko binameze gusa nyuma nyine nibyo nabwiye abantu bahimba ibindi nyuma y'ibyo bahimba ko twari abana baba bosi ibyo ndi umukene ndi umwana wangu bose ntabwo naba nkiri muri iki gihugu bahimba ibintu byinshi kugira ngo bazimangatanye bimwe mu bintu harimo ibintu bitavugwa ariko si ngombwa ngo tubivugire hano ariko ubishaka Je wazabimbaze nzabimubwira igihe nkiriho. Hedayeri unakitse kunyica karukanya arabona bibwiye. Fini terminé. Ibyo tunabyore buri ntacyo nta. Buretse akarukanyuma. Kanyuma abantu bambaza uya abantu bambaza bamunkurikira twongere dusubire mu bintu. Munkurikira kuri tubicano nimwe muwangize gutye. Mwandemye agatima iyo umuntu akubwiye ati humura. Impore. Abagukuriye ibintu byose nico buriya tunashaka disi mwese mukurikira muzi ko ari ibintu umuntu akeneye bikomeye oya nako kantu ko kutuma umuntu agaruka muri societe noneho abantu basabye yuko twakora umubavu ejo bonera ari impari bampika ribo ariko bafite ibintu byinshi nabo bafite akazi kenshi wenda ntago sinzi ariko ari ku uyu mwaka gusa bashaka ko bafite akazi k'imyaka k'ibihe byose nagira ngo mamenyeshe ko bwa bufasha ndi kubaka kuko nimwe mwabimbwe mwarambwe ngo murashaka ko dukora YouTube channel yacu ndayifite already nkeneye bino bikoresho biri hagati y'ibihumbi ya miliyoni 5 uko nabibonye miliyoni 5 no kugira kuri ebyiri twareba karite n'amafaranga maje y'amanyarwanda so mwambwiye ko mwantera inkunga mu byukuri sinyabuzi ariko ni mwaramwe muti turashaka ibintu bihoraho icyo numva nakora najya nkora ikiganiro cy'iminota 10-15 cy'ubuzima busanzwe urugero kuki abana b'iki gihe bari guterwa inda ni nk'urugero twavuga oya ni urugero nihaye kuki abakozi bo mu rugo baba bati badahabwa agaciro kandi ugasanga barafata nk'abacakara se kuki mu murongo n'uyu tugero ni kubagiye afite ibitekerezo byinshi kuki usanga umuntu yigira umwe bonaga cha abandi ku murongo kandi twagakuriye ku bantu uretse abasaza n'abatukore batwite so ibyo bizakorwa
nta kugeza ubu nta wari wampubufashe mwambiye uburyo manegram yashoboka bisaba carte d'identité najya nyiba kuri WhatsApp ona Western Union ona hari mobile money ubwo ni mobile nkoresha mu Rwanda ni 0788 5578 niba ari uburyo babyohereza mwabyohereza kuvugana nanjye nibiriya bijyanye na WhatsApp WhatsApp mujye mu magrupi ntago navugana n'abantu bageze mu 1000 so kubiyemeraho rukabisa umwanya ntiwaboneka ariko mu ngira dimin abajye bavuga rero ngo baraneka ndababwiza ukuri groupe zageza WhatsApp maneko ndumva zigomba kucyamo imwe byiri rwose tuzazitumira tugo uwangamba zimwe abantu yabona niba mutiyemeje kuvuga ibintu uko biri ntago ushaka ibintu umbwira mwihisha ko mwe mwihisha munagize n'ikibazo ntago mwabonana nawe urumva nuko ibintu bimeze so ubwo bufasha rero ntago mukeneye nk'ibi bya damuru reka mbabwire uzajya nafasha azajya mbivuga nuta numfasha simbivuge ujye ubyandika muri commentaire kugeza ubari umuntu wafashije ariko yaratoruva kino gitekerezo yampaye ama euro 46 jya kuyafata kuri banke do Kigali yari yagafanta narakayongobije urumva nahise nkagutumira aba muri Munich sinavuga izina rye mu Budage muri Munich kandi nawazongera ntere inkunga n'umugore we barabishyiki hari nabandi muri benshi ndabizi kuseyo bigeze ku ifaranga abanyarwanda namwe rwose mbabwire ntabwo ari amafaranga nyeri baze muzaza ibyo bintu bikoresha cyamubwire ubundi buryo jewe ndashaka gusa uburyo cyangwa mujye mukodesha naba muvuge muti wowe turabizi wayafata nabe turakodesha n'isimbi nani n'umubavu ko ariyo ndi kuvugana nawe tujye twikora karuka meze nka sebuka koko cyangwa pasta gafaranga urumva nico nabasabaga kandi ndabashimira ko nabonye uburyo mwifatanije nanjye mu byari bihuha ariko binabaye kuri baya mwakwifatanya nanjye Imana ibahe umugisha urakoze cyane noneho tujye wabaye umwe mu bashyigikiye nyampinga undi mwise neza ubu ngubu bahagaza mwise neza ntago naramushyigikiye ariko ikintu gishekeje ntago nari namubona ntago nari namubona kuko nawe nkunda kujyana hari abantu benshi nkunda kubirebera kuri televiziyo namurebeye kuri televiziyo nka namurebera kuri YouTube nkanareba nkareba Decat Vevo ba bantu bakorera amazina atazwi harimo abitwa bakibwa n'imbwa nyine n'imbwa ariko hari n'abakoresha udupusi ariko hari agapusi gafite akamaro u Rwanda ako gapusi ni Decat Vevo ari mu myidagaduro kandi atuma abantu bafashwa yafashije damura aramutengwa amaze gufasha n'abandi bantu benshi Decat Vevo ni watumye nkunda mwise neza Josiane nta makuru ye fiti ntago muzi ngize amahirwe namubona nkamusuhuza kuri jye ni umustari kandi yaranemeje kabisa aho twamurwaniraga aho abakobwa bandi ba mu bisubizo babahaga imodoka bose imwe kwa steri wakagenda mu modoka ye ku ruhande match respect yebana nihagira undi ugerageza ibintu nka biriya kandi bitunguranye so abantu rero baza mu buryo butunguranye kuriya bakunda kugira ibyago ushobora gusanga byararangiye kuko urumva yarafite imishinga yagiye rwamagana birapfa so biragaragara yuko adashyigikiwe to be honest ko hari n'abantu bavuye Canada so ariko ngira ngo abantu bavuye hanze yuje ntuvugane na leta babibona nabi ahari bagira ngo banze baguye imirongo ngenderwaho so mwise neza aricekekeye we ntavuga nkanjye kandi mwise neza nta n'uruhare yageze muri biriya bintu mwise neza muri kampu ntiyarazwe ibintu byagendaga twe twakoraga akazi tugatubatorwa kandi mu gutuma torwa no kurwanira wa mwana uvuye mu giturage wa mwana ufite gahunda nziza yo kurwanya igwingira wa mwana ariko wabayeho nk'abantu benshi bari abana abandi basige ntago wabayeho nk'abantu benshi nabihamye usanga barize mu mashuri y'indobanure y'abantu y'amashuri bahenze urumva cyo nicyo cyambere usanga ari abantu bafite ababyeyi bafite amafaranga menshi bamwise neza ntago ari abakeneye kusanga ari rubanda ruri hagati na hagati so gye niyo makuru mufiteho numvise ngo yarapfushije se yihangane hanyuma wenda gatoya hari umupasiteri umwe wagarutse kuri igisupusupu ngo yaba akoreshwa n'imbaraga za satani so avugaho ibintu byinshi kandi nawe uragira uti abantu bazamutse vuba vuba hari ibintu bimwe bashobora no kongera kugwa gisupusupu mufate gisupusupu ntabwo yagwa gisupusupu aracuranga inanga niba abantu amaraso yabo abyumva n'umwe na rujindiri
Mose icyo ashaka kuvuga nyine numwe na rugendere n'abantu binanga urabyumva. So gisupu supu ntabwo ashobora kugwa kuko gisupu supu afite manager umucuru umukoresha. Manager uko yari nare mukuru arinda yari umu procureure umushinja cyaha mukuru hano afite nawe muri system. Nta ubaye nta kugwa bari. Yari muri byare yari mu bintu byinshi uri hano yagiye muri groupe. Yagiye muri groupe uri ani system ntago gisupu supu ntimumugiriye ucyari. Udayira uburyo wateye nta kintu nazi. Aho zikomeye gisupu supu atananduta. Gisupu supu uko yabayeho nabi ntago nduta. Ntago yaba. Urumva? Mumwita umuzaza n'umuntu wabayeho nabi gusa. Abo numwe na barujindira icyo shaka kuvuga bacuranga inanga nicyo bahuriyeho. Aha n'umuntu wazamutse cyane azamuka kudirimba gisupu supu nziza ariko inajyana nyine na idiosi mediocrisi ubwo abantu hari uko ubucucu bugenda bujya mu bantu ko abantu bakunda ibintu by'ubugoryi sibyo uriya mu pasteli uri kumuvuga aba pasteli bo bari munsi ya gisupu supu kuko n'abantu bacuruza bafite yamana nakubwiye imana muntu imana yaka amafaranga imana ikenye iyo ni jaruzi umuntu uteye imbere wese abantu bagira jaruzi afite uhite sinakubwiye se nanjye abangire jaruzi ngo yuko ngo social media nta radio mu Rwanda ikivuga ko radio mu Rwanda iyo yose yibeshye none nanabibabwire ikampa ijambo hari ibintu wenda byana hinduka mu buryo bwiza bite kugiye umpaye ijambo buze ntago bibona umpaye ijambo bane wibeshye ni dashimu kuri BTN dashimu nawe ntago wabaga babizi kandi nawe yampaga imirongo ngenderwaho ubundi banibeshya gato hano muri TV1 ahandi ibyo byose mwumva by'amaririmbo anabumbaza ngo wambaza ngo ndi umuhanzi babize kuri internet ariko hano ntago yabyemewe kongo ntago yabyemewe nta tegeko ribibuza ariko hanerega kuba gukira ukitemewe ari n'ukuntu umuryano urwara ubuze indirimbo bita kamanyi ku mutsima uzambwira bigeze kwicuranga cyane uzambwira umuntu wayicuranga uzambwira indirimbo bita uburoko ya Soshomura ntago wapfa kuyumva cyane so gisupu supu rero mu magambo make gisupu supu yagiye n'umuntu uhangana nawe gisupu supu ni umuntu utazi ibyarimo uri gukora ibintu byiza agacuruzwa ariko akabona menshi abandi bakabona menshi arengejeho so kandi uriya ntabwo bishobora umuco w'abariya ntabwo ushobora gutuma barizihirwa cyane ntabwo gisupu superi time ya buri ndirimbo iryoshye ntabwo ashobora show yigomba kuryoha buri gihe azarinda saza ameze ko yarabwe ngo rujindiri yashaje ameze ko abantu bacuranga inanga kuri aba bari abahanga ibihangano byo bivuga iki bamwe barabinenga bavuga ko birimo ibishego aya ayo namashya ibihangano ubwabyo ushobora guhitamo ibishego tukofiyoro midiyo bita sase bosa itutana yangara yangwe nuko bimeze barabizi izi za niba ari matrapu hari birapu byaje byo bidafite amagambo afite ibirebye n'ukuntu abantu babambaye amakariso amabi kwa tuntu tw'udustring uhita wumva message iri inyuma indirimbo z'ubugoryi zo nizi iyi si iri kugana mu bugoryi kuba sodoma na gomora imana ifite ikintu igomba gukora niba iriho nyamana igomba kugira umuntu kubura ibintu bimwe na bimwe ariko weti gisupu supu banza urebe environment yakuriyemo gisupu supu yakuriye ahantu mu isoko ureba abantu bo mu isoko aho ujya ureba nka televiziyo mu baturage ureba televiziyo mu baturage cyangwa tubyite no guhurura aha ni abantu bahurura benshi ni imburamukoro ni abantu badafite icyo bakora ni abantu b'abakene bakeneye n'ubundi guhabwa ariko umwe intelekitwari arayumva agiye kuryama atayikwiye kuvuga ibiki urumva ni ubwo ngubu ubwo rero uriya mupasiteri ni ishyari nabo nibagabanye niketse niba adaca amaturo niba babaho nk'umurevi icyo bitaga umurevi wa kera cyangwa umurewi yahabwaga kimwe cya cumi rimwe mu mwaka kirimo nimenya ngo intama umurama ingano ibiki n'ibiki bakajya ahantu bakananywa divayi cyari nka picnic ariko murevi nta faranga yakoreraga aba ni abantu bakorera inda zabo barya amafaranga umuntu adashobora guhura n'ikibazo ngo bamuvugire ibi byo kuvuga ngo umuntu yaburiwe irengero nta pasiteri wabibaza ntaswe iyo munyamakuru kuzuka yose ese kugira umupasiteri watabaza ati nubwo byaba ari ibihuha akabiverifiya niba mu ntama ze harimo izabuze ni abantu bano nta kintu bamaze useless yego twari tugiye ahubwo man uzikomise ntibagirwa iki kintu rarambarangariye yeya uvuga iki kugira aka kanya urabona ku isi ibintu biri kugenda bihinduka ugasanga abantu barakunda ibintu biri soft wenda urugero dufatiye urugero ni Israheli ubu ngubu iyobowe n'uwo wari umukomedie ni Israheli kuba abakomedie abantu badafite ubumenyi muri politiki batize amashuri ahanitse n'iki bari kugenda bigaranzura ukabona abatuye isi bari gukunda ibintu bidafatika ubona biri guterwa n'iki
ahonga Israheli buri ya Israheli Israheli ntero ubwoba kuko bari abantu bazu bwenge yitinye igihugu utumvama opposition umuntu yigeze gupfa ngira ngo ni Isaac Rabin so nabantu ari abantu bajya bajya bambabaza bakigiranya na Israheli ubona arimo amacakubiri bahigana bicana buri munsi umunya Israheli ntabwo ashobora kwica mugenzi we bo bashobora kugirana ikibazo ku bayahudi bari baba babirabura babafrasha abafarasha ariko ni igihugu buri kiri Sude kigirira ihohotera abandi bantu abari abarabu kibakorera akarengane ni igihugu gifashwa na Amerika cyane gifite n'ubutasi abayahudi bamwe bagiye hari ko bagumye mu nzego za ekonomi cyane na politiki bayoborise ntabwo akwemera ko rero bayoborwa n'umuntu w'ikigurya dutandukanye ibintu ubwenge n'ubumenyi ubwenge ushobora kubugiye ubu bumenyi n'ibi bya PhD byo kwiga doctora lisansi ibi ngibi iyo bizi udafite ubwenge ni nka bya scrapedi ni nka computer ni nka iyi robo bazanye yitwa Sofia iriya ifite ubumenyi nta bwenge ubwenge ni ukubihuza n'iyi kamere n'isanzure no kuba uwuri we ntiwibeshye mu ntekerezo zawe ukanazisanisha n'abandi nta muntu bangamiye bivuga ngo Israheli byo simbiza ariko byagiye bibaho dore ikibazo gishobora kuba mu rero akantu uvuze nibo mu bintu bya politike biyo bibaye ngombwa mbiganiraho Trump se ugira ngo somukomediye buriya Trump ni umumiliyarideri ariko Trump buriya yabaye manager wa Mike Tyson Trump yarafite equipe ya catch so ahantu hari ibihugu biyoborwa na system wongere wumve neza biyoborwa na system system iri strong nakana kayobora kimu Jung Yoon yari umwana muto buriya system iyo mbuvuga abantu babyumve neza itandukanye na individual nuko kandi umuntu yavuye byose bita bipfa ubutetsi wabwubakiye ku muntu aho rwose iyo ubutetsi bwubakiye ku muntu umwe d'office ndagwingira fata Kadafi ntabwo buriya ntibishuka ko n'abazungu babisenye basenye iki byararangiye wa ngo umuntu yafashe igihugu akigira karima cyari repubulika ayobora imyaka 42 abantu niyo wabaha ibyiza byose hari ikintu wabashaka kwivanamo icyo kintu cyose wabebitsemo bakivanamo amacakubi abantu bazi ko Somalia ifite ibibazo kuva kera Somalia yabowe n'ubwo witaga Faraidid yavuyo nibiya mubona sibyo ariko Israheli za Amerika ntiziyoborwa n'umuntu ziyoborwa na system umuntu akaba ariho kubyo umuntu Amerika yabowe na Ronald Reagan yakinaga filime iriya California yayobowe na Schwarzenegger Schwarzenegger we yagiye anaterura ari mister ajyana ngira ngo iyo amadorari 50 avuye muri Autriche urumva so ku bintu by'imiyoborere byo ni ibindi bindi yes isi hamwe n'ama software ama technology muri rusange uzasanga abana benshi ntibagikora siporo barakunda ama WhatsApp abakana gato ariko kwa WhatsApp kekera abantu barakinaga ubute amagurudumu bagakomera physically ibyo biri kugenda bipfa gusa ibyo byose bigiraho akaza systeme ikavaho yose yishite ni ndumva ari wivuga ati hari igihe technology ni irenga uko n'umuza gasome technology zarenga ubwo iyi si yazaba imirwano uzajya urwanisha inkuntu akaba ari utsinda urumva ikintu bishaka kuvuga avete wabaye ubona hari kurube hari ikintu kizamuka kikagera kucyo bita poje kikazagira ubwo kigwa nibwo wumva ngo Pierre Rome yarazamutse barabahanga bubaka ibintu bya mfite ya televiziyo ya mastade yacu dufite abagereki barabahanga abayijibuti babayeho bakora piramide na n'ubu nta muntu ushobora gukora piramide ako finally abo bose bagira igihe cyabo ni capitalism anytime ishobora kwitirwa kuko biragaragara yuko Amerika ihanganye n'Ubushinwa ihanganye n'Uburusiya ihanganye n'Abahinde ntabwo zizaba intambara zo kurwana intambara z'ekonomika ariko bashobora gusenyana kuko urabona ko Amerika ifite abaturage b'amavuwa yubura abantu batanize n'ibice iguye ekonomika ari byaba birangiye kandi ifite abaturage b'abavamahanga n'abavantara bose nta rukundo bafite cyane harimo abarabu bayanga harimo abaki harimo abahunga nanjye ejo bonene ndashaka kurwanira green card ariko ntuvuge ngo nzabanyikunda aho ugize amahirwe nkatombora nagiye kuko ho atiriste imiyoborere y'ibihugu bya Europe uburi yasire kuvurwa indwara na education y'umwana wawe mugiye muri Afrika still turacyafite Afrika muri rusange turafite afite ikibazo cy'imiyoborere niyo mpamvu abantu bagwa mu nyanja leadership y'abanyafrika vrema kuva twabona ubwigenge niba ari kubera ya myaka 400
ya esclavage bajyana abantu niba ari imyaka ijana y'ubukoroni sinzi niba ari kujya kwiga iburayi bakaduha bya bintu bakubwiye by'ubumenyi ntitugumane ubwenge ngo twige umuco usanga abantu bariga amateka ya panafricanisme bariga yo porte d'arsengore barasoma ba Marcus Garvey barasoma abantu benshi bagiye bavuga ibintu byiza badumbifa kori wapi so ugasanga ubabanda benshi babantu bakize abana abantu bakomeye kikwereka ko ngo umuntu akomeye aravuga ibifaransa akira bavugaga ifaransa ko ariyo systeme twari dufite partnership n'abafaransa ubu abantu baravuga icyongereza cyane anyway so kibaza umuntu ko muzi hano ahitwaga muri mudasomwe ejo wundi yibagiye ikinyarwanda gute cyo president wa republika ejo yabwiye ati muri kuvuga ngo sha ngo umuntu abigisha ikinyarwanda ibihugu byose byakomeye bigende ku muco wabyo first of all bari abashirimo bubakira ku muco wabo izi za Scandinavie usanga nta cyongereza gikoreshwa nk'ikirimi kibe amahanga I document officiel zose nziri mu ndimi zabo ibi ni ukwiyibagirwa wowe kajya ngo warasirimutse avete bafite ubumenyi ariko bya bindi wita ngo umusirimu ugasanga umuntu mu mutwe we azi yuko gukira ku umusirimu ugomba kumwita umuzungu ahubye ngo umunyarwanda bazanga umuntu ngo yazanye nyakubaho ikidakiragira kandi bamenye ko iriya ni regime mbi ibyo mu banyamerika ubwiye umuntu ngo dore ngo ukungana ngo rebe inda ngo warafobaganye abandi bavuga ngo amafaranga yamugezeho n'undi tuzakwa amafaranga yamugezeho abandi bavuga ati hai mirire uri kurya bya bintu bahita bashyushya bagaye ari kureba Obama reba ba Bill Gates reba bande Trump nayo nuko ashaje bagabo bashinguye nta mu president wa America nayo ufite inda zuko abanyarwanda bakora n'abantu badafite education de base sivuga kujya mu mashuri cyangwa iki n'abantu bakira vuba kubera ko amatangazamakuru niyo bakora cyane batangira gato amatangazamakuru ntago ahemba cyangwa ahemba amafaranga make amatangazamakuru yigenga kandi niyo menshi itangazamakuru rikomeye ni RBA ibindi tujye twumva ni za Kigali Today ni ibyo naye ni gihe ibyo n'abantu tuzi ba nyirabyo cyangwa twumva dukeka ba nyirabyo iyo ni ya leta ya RBA ugasanga n'amasoko yose yagafashije abandi basigaye ngo bafite icyo bagira icyo bimarira barayatwaye icyo gihe umunyamakuru radio yawe izakubwira iti irwaneho aho kugira ngo ubica karafu buriya kwitwa umusonga rero cyangwa umushomeri binatera depression ukabyukira hehe ugacokoza n'utumu